kurikirana Valence Made in Rwanda TV ukora subscriber. Dukora moderi nyinshi zigiye zitandukanye, amaribaya meza, moderi zose wakwifuza iyo ariyo yose turayikora, kandi umubwira ati si ibyo gusa turaboha. Moderi zose zigiye zitandukanye turazikora, si ibyo gusa turanasirifira imyenda myinshi igiye itandukanye, dukora ibintu byinshi bijyanye n'ubudozi. Umubwira ati kora subscribe, kandi niba bishaka gukoresha tugane turagukorera. Ni Valence Made in Rwanda TV, turabakunda, ntibagiye gukora subscribe. Nongeye kubatuza cyane mwese mukurikirana Valence Made in Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya moderi z'amaribaya, moderi nziza cyane, moderi zikunzwe, moderi zigezweho. Ubwira ati na video yanjye nimba wayishimiye, kora like, kora subscribe, kora na share, kujya muri comment aho hasi ushyiremo igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Valence Made in Rwanda TV, ndabakunda cyane, komeza urebe video nabateguriye.
kukubwira ngo komeza rero video naguteguriye modere ziracyaza imwe ku yindi kandi video ni uyu munsi. Uyu munsi nzambara video nkubwira ati kora like n'ibindi video wayishimiye karabotora kwa subscribe wayikora nkubwira kandi ngo byose turabyikorera. Wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Made in Rwanda TV nkubwira ati byiza biracyaza na ejo umusindi modeli nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige ibintu bitandukanye. Murakoze kurikirana Reverse Made in Rwanda TV ukora subscriber dukora modeli nyinshi zigiye zitandukanye amaribaya meza modeli zose wakwifuza iyo ari yo yose turayikora kandi umbwira ati si byo gusa turaboha modeli zose zigiye zitandukanye turazikora si byo gusa turanasirifira imyenda myinshi igiye itandukanye dukora ibintu byinshi bijyanye n'ubudozi umbwira ati kora subscribe kandi niba bishaka gukoresha tugana turagukorera Reverse Made in Rwanda TV turabakunda ntibagiye gukora subscribe.